Claudia, biteze? Ni byiza, mabuja. Sha rwose witabiye ku gihe. Ntabwo nagombaga kugusuzugura, gahunda yawe nayubahirije. Umva rero, ikintu cyatumye nguhamagara, ndashaka ko dukora deal. Ese ite rero, mabuja? Deal yo kugenda ukajya gusaba Gasi. Dore kuri kiriya gipangu, kiriya cy'icyatsi, uri kukibona kiriya? Ndahabona. Hariya ndabizi neza bakeneye umukozi. Urumva rero, ubwo bamukeneye, ugomba kugenda ukajyayo. Yego. Urumva? Yego. Urimo uranyumva? Ndakumva cyane, mabuja. Ugende wicishije bugufi, imisatsi yawe uyifunge neza, ubundi ukorere amafaranga. Uranyumva neza? Ndakumva, mabuja. Ufungemo agatambaro, wambare ibigutiya birebire, ugende wigize indushyi. Urumva? Ubundi nkwereke ukuntu murya amafaranga. Ni ukuri. Sibyo? Yego. Ndaguha amafaranga aguhindurira ubuzima. Nangahe, mabuja, mpindurira ubuzima? Ningohereza 50,000, ntabwo uzagenda ukajya ucuruza, ubundi ukanywa, ukarya, ukagira ute? Mabuja, nzahita ncururizamo umusururu mu cyaro. Urumva? Genda rero ujye gusabayo akazi. None ukimara kugerayo uzampamagara umbwire ko wagezeyo, nzakubwira deal unkorerayo. Nta kibazo, njye nimara kwinjirayo namaze guhabwa akazi nzakubwira. Ese ko mbona ufite ibintu by'ubwoba? Oya, nta bwoba mfite, mabuja. Ugomba kumenya ubwenge, nta bintu by'ubwoba, nta n'ibintu byo kuzana ibintu by'ubwasama. Oya, nta. Sibyo? Ukagenda ukamenya ikikujyanye, kandi ukagikora neza, kandi ukagikorera ku gihe. Mabuja, ibintu byawe nzabikora neza nitonze, kandi nzaguha gahunda yawe ko nabikoze neza. Ubundi ukora iki? Umbaze icyo ugomba kumbaza. Yego. Si amafaranga? Icyo ngomba kukubaza ni amafaranga yanjye tuvuganye. Ubu rero ikintu ngiye kukubwira, Yego. sibyo? Yego. Ngiye kuguhereza amafaranga makeya, Yego. ugenda ube wifashisha, niba uri bugure n'ibyo bitambaro n'iki. Yego. Urumva? N'utuyinite, kugira ngo uzabone uko uzahita umpamagara. Ngo uhamagara nyine. Sibyo? Reka nyaguhe, sibyo? Kirajyana aya ngaya. Mabuja, urakoze cyane. Jyana aya ngaya, ubundi ugende. Wowe uzambwire, umbwira yuko deal yaciyemo, ko bamaze kukwemerera, ariko uzakora ibishoboka byose ntibazaguhakanire. Oya, nzabikoresha ibishoboka byose. Baguhakaniye, ubwo uzaba uhombye. Si wizeye ko nta mukozi uhari se? Njye ndabizi neza, ndabizi neza. Dore igipangu ngikiriya, uzagende, abe umugabo, abe umugore, uzahasanga. Uzagende wihereza, ubundi wiyegereze, ubiyegereze, bagire inshuti. Ubundi nzahita nkubwira. Wowe wigira ubwoba, deal yawe ngiye kuyikora neza. Wowe upfa kuma ayo twavuganye, nta kibazo. Nta kibazo, nzahita nyaguha yose. Sawa, urakoze, mabuja. Sawa, genda, courage. Yego. Kandi umva nkubwire ikindi nari nibagiwe: hazagire n'umuntu ubwira ngo ngiye aha n'aha. Uzagende we ku giti cyawe, ku ibanga ryawe. Yego. Nunagerayo nabwo uzafungura. Humura, mabuja, n'ubundi singira amagambo menshi. Biteze? Ni byiza. Muragenzwa n'iki hano? Nanjye gusaba akazi ko mu rugo. Eh? Nanjye gusaba akazi ko mu rugo. Akazi ko mu rugo? Yego. Gusa ntiwayobye? Oya, bari bandangiye no kumushaka nk'umukozi wo mu rugo. Nanjye namushaka. Witwa nde? Nitwa Claudine. Uzi gukora iki? Ibintu byose ndagerageza. Uzi guteka? Yego. Uzi gutera ipasi? Ndagerageza. Ariko ntabyo uzi? Ntabwo ari cyane, ariko nagerageza. Uzi guteka iki se? Ibintu bimwe na bimwe ndabizi. Kimwe na bimwe? Ikintu ntazi guteka ni ifiriti n'inyama. Okay, tugende mu nzu, nta kibazo. Reka turebe ibyo ufite hano. Ni imyenda yanjye. Ubu se uba wameshe? Ni gake gake nyine, kubera isabune mu cyaro aba ari ikibazo. Tugende nabi. Murakoze. Claude, nizere ko ugira agasuku. Ni ukuri nzagerageza, mabuja. Uzi no gutera agapasi neza nyine? Nyine ndagerageza, si cyane neza, ariko aho nzajya bwica uzajya unkosora. Okay, nta kibazo pe. Numbera umwana mwiza, ntacyo ntakora pe. Ni ukuri nzagerageza kukubera umwana mwiza, kuko nanjye akazi Yewe nanjye neza. gakena. Papa wacu araje. Karibu, chéri. Amakuru se? Ni neza. Biteze? Ni byiza. Uyu muntu se ko ntamumenye? Uyu muntu nakwibwira. Witwa nde? Nanyita Claudine. Claudine. No muri famille. Oya. Ni umwana ugiye kujya udufasha amasuku chéri, nari naniwe muri iyi minsi. Siko numvaga ndwaye umugongo. Birumvikana, nta nubwo uramera neza. Gushaka umukozi ntibyari ngombwa. Nakwibwire neza rero. None se wamuganirije byose, wamubwiye, arabizi kubikora? Usanzwe twarimo tuganira, ndi kumubwira ko ugira isuku, hano hagomba kuba agasuku, buri kimwe cyose akajya agikora, ariko mbwira ngo azagerageza, ngo hari ibyo atazi, ariko ibyo nzagerageza kumwereka. Ubundi umukozi iyo yageze mu rugo, uko agenda ahamenyera niko ibintu byose agenda abimenya. Ahubwo nari ntaramubaza umushahara. Ibyo byo murabiganira. Oya, agomba kubimbwira nawe ubu wiyumvira. Claudine, urumva mu bijyanye n'ibyo nakubwiye uzaza ukora, urumva najya nguhemba amafaranga angana iki? Ndumva umwana 30,000. 30? Chéri, uri kubyongora. 25 ntabwo wayemera? Nta kibazo, ariko mwabona nkora neza mukayanyongeraho 5. Tukakongeza. None se Claudine, iwanyu ni hehe, uturuka hehe? Iwacu ni mu majyepfo. Majyepfo ahagana he, ko nanjye ari iwacu? I Nyanza. Uri uw'i Nyanza i Butare? Ke muvukana 6 yisumbuye, se ubwo ntuzi ibintu byose? None se ko batagufashije kano gafuka, Umusaza nyine nibwo tukigera muri salon ariko. Nawe nibwo akihagera? Nibwo yari akiza, ngo hari umuntu umurangiye, ahubwo sindamenya ngo uwo ari. None se ninde ukurangiye hano, umenye gute? Nahereye kare nyine ndimo gushakisha akazi, sinzi ukuntu nanjye mbonye nguye hano, bankubitanye na mabuja, mubaza mu by'akazi, narambwiye ngo murashakaga umukozi. Nizere ko uzatubera umwana mwiza. Ni ukuri nzagerageza. None se urumva rero wamwereka aho ushyira tuno tuntu twe? Nta kibazo. Yego. Ariko nawe wazanye utwenda duke, ntabwo wari ufite icyizere kuri bubone akazi? Nzagenda muha n'iyanjye, nta kibazo. Tugende wereka uzaza uryama. Abakozi se bateye neza. Reka akana gasa neza, gafite igikara cyiza, gafite ikintu bita nyashi, gateye neza pe. Nta mugore nawe azansenyera, numva mise ngakunda. Ndari umukozi wo mu rugo, nanjye naba nkabije ubuhehesi. Data we, ariko ntacyo. Chéri, wanzaniye izo silipa se nkambara, zino nkweto ziba zanshyuhiye, siko mba nahereye mu gitondo nzambaye, maze umwanya munini rwose nzambaye rwose. Babari unzanire silipa. Bibaye byiza wanshyirira n'amazi muri dushe nkakaraba, ndumva ntameze neza. Allô? Allô? Oui. Bimeze bite? Ni sawa. Nagira ngo nkubwire yuko akazi nakabonye ntaribi. Akazi warakabonye? Aha, ubwo rero yacu rero ngiyemo neza neza. Aha, ahubwo nagira ngo nkubaze ngo ni iki kigiye gukurikiraho? Ikigiye gukurikiraho ni iki? Nizere ko uri ahantu uri wenyine, uri twese ku buryo nta muntu uri kukumva. Ndi njyenyine, bagiye ku kazi nta nubwo baraza. Ntabwo bari bazi. Dore rero ikintu cyo kuwutangira witonze ku buryo nyine bari mu nzu itari buze kubimenya. Amakubona. Ugiye gushakisha uburyo ubona akenda k'imbere, akenda k'imbere, ariko uri kukumva? Ubwo ni ikariso. Ni ikariso, aha. Ukamya. Noneho ushakira umusatsi w'uriya mudamu, ibyo byose uri bubishake ari iby'uriya mudamu, bya kariya kagore. Ni ibanga rikomeye cyane. Mabuja, deal yawe rero ninyikora neza ikagenda neza, ugomba kubahiriza gahunda y'ibyo nanjye nakubwiye. Avance narayiguhaye, nemeza yuko yewe ndi umunyakuri. Nayo hasigaye rero ntituzaruhanye. Ni ukuvuga ngo wowe bishakire neza ku gihe, ubundi amafaranga yawe ari ku meza, ufata ibyawe. Jyewe deal yawe ndaje nyikore mu gahe gatoya, ndaba nkweretse résultat y'ibyo ushaka. Wowe shyira vuba vuba kuko wikizamuye. Reka rero nkukupe telefone, batansanga kuri telefone bakamenya ko hari abantu tuvugana kandi bazi yuko mvuye mu cyaro vuba, nta bantu turi gukominikana. Okay, bigira ibanga we. Humura, njye nzagukorera deal yawe neza nk'uko nabikwemereye. Aha ni itaha nzabimenya. Sawa, ngaho shyiramo agaseke. Sawa, ngaho wirirwe neza, kambe nkora akazi kanjye abandi badashaka katararangira. Sawa sawa. Sawa. Aha aya mafaranga ndayariye, uko byagenda kose ibintu mabuja mpaye nzabibona, ko byagenda kose iyi kariso nzayibona, n'uyu musatsi wo mu mutwe nzawubona vuba bidatinze, kandi aya mafaranga nkayatsindira. Nuko ari n'ahangaha. Basi reka nakoze ariko Hanagure, hanagure rwose, hanagure, ariko jya uhanagura ugira gutya, usa hano gutya uzenguruka ameza. Hari ukuntu bahanagura ameza bazenguruka, uzabimenya tu. Yewe, aho urihuse hano se, hano hanagure hano. Atawe. Hano ahangaha bakahanaguye gutya gutya. Ega nta byadanje, ese si ubizi ko bagomba kukwerekera? Mbabarira, hari amabuja adasanga uri kubona. Mabuja se hari uhari? Mabuja humura, ntawe uhari. Bose baretse nkorera isuku yanjye. We humura, nta kibazo. Hari ikintu bahise tawe. Bose girayo, ngewe no kwa mama tuzamwitisha amabuja kandi ukanaza akazi yanjye. Mabuja niwe utinya? Ntukamutinye uriya. Umva nkubwire, wicara nkubwire. Bose urashaka kumbwira iki? Kiriya nkwereke n'utuntu dukeya nkubaza, ntabwo yabikora. Sutinde kumbwira vuba, mabuja atansanga hano. Ko mabuja gutera ubwoba? Mabuja ari mu byumba hirya iriya, umva yajya gukingura urugi hano dutamwumva. Ushaka kujya unyegera, ntabwo ndyana, ndi umuntu nkawe, nta kibazo. Ariko mabuja adasohoka. Nzaguhemba neza numfata neza wowe. Mbabarira, dore mabuja ashobora gukingura. Mabuja ari mu cyumba cya kane hejuru, ntabwo ari bugere ku cyumba cyo hasi ntaramwumva. Ugomba kwiyoroshya mu gihe turi kumwe. Oya rwose. Ibyo bintu ntabwo mbikunda, ngewe naje gushaka akazi. Nyine ndabizi ko ari akazi, reka n'aka kaba akazi. Niba nakwemere ko nzajya nguhemba 20,000 bizajya byiyongera ku mafaranga twagusezeranyije. Oya, mama yantumye amafaranga. Ntabwo ari makeya ku buryo wayirengeje. Ibibere noneho ni ukuri kwimana. Mbabarira bose, mbabarira. Reka. Ariko Fasha yoroshye mwana wanjye. Oya. Yoroshye mubwire ukuntu wakabigenje nibura. Oya, oya bose, oya. Tanyirukanisha mabuja akanyimbira akazi, yarampaye akazi mbabaye. Aya, njyewe se mabuja ugira ngo yakwirukana ntabigizemo uruhare? Ahubwo nukomeza kubigira intambara nibwo azakwirukana. Ariko njyewe ndabizi neza ko ntabwo ari buve hejuru iriya mu cyumba ngo agere hano tutaramwumva. Ahubwo nyegera, sinzi impamvu utari kwirekura. Reka n'umuntu aba agukumbuye, ntabwo abizi ko uteye neza. Mbabarira bose, mbabarira. Rwose wabyemeye ko nta kintu. Mbabarira bose. Agomba kwiyoroshya kugira ngo nyine Bose, oya. ntabwo hano. Bikomera cyane. Muganga. Uraho neza? Amakuru. Amakuru ni meza. Ewe. Wabyibushye? Narabyibushye icara. Ewe. Ni karibu. Ni ukuri. Amakuru yo yari meza. Ariko urayoboka. Cyane. Hano hantu nari nzi ko utari bupfe kuhamenya. Oya, rwose. hari umushuti wanjye uba hano hepfo. Ukuntu mwandangiye nahise mbona yuko mutari kure ye. Ariko muganga rwose sha nawe nujya usaza kabisa. Oya, wajya hese. Duherukana ugiye mu mahanga. Iyi naragarutse, naragiye ndiga ndagaruka. Ubu ngubu baranampinduriye, ntabwo nkiri kuri rya vuriro. Ndi ku rindi vuriro, ariko ntabwo navuga ngo nzahabereka kuko ntabwo ari ahantu ho kwerekana kwa muganga burya. Oya, tuzagusura ariko rero utararenga aho ngaho. Madamu ari he? Arahari. Ewe, ko muga. Karame. Ko rero tutararenga aho ngaho wabaye mwiza pe. Yego se. Garagare ko ahantu wari waragiye hakuguye neza. Murakoze. Sema. Mpamagarira Sonia disi ndamukumbuye. Ko yabaye urwembera. Oya se. Mfite amatsiko yo kumubona yarakize rwose. Yabaye mushya rwose, ubu ni urwakaka. Yego. Bameze neza. Sonia. Sonia araje. Ewe. Ubundi se kameze neza ugira ngo ni muri abahanga, buriya Imana ifite ikintu gikomeye cyane yabashyizemo. Nukuri. Mureba wumirwe rwose. Yego. Muga. Sheri. Uraho. Uraho neza. Amakuru yawe? Ni meza. Yewe. Umva. Kuri umumama mwiza. Urakoze cyane. Ko ni ku mwanya yanjye. Uri umumama mwiza disi. Uzi ko wakize? Narakize, meze neza nta Ubaye cyiza disi, warabyibushye. Amva ndikozamo. Apeti yaraje. Yaraje. Ni Imiti gake. warayirangije. Oh, Imana ihabwe icyubahiro. Amakuru se nari mukumbuye pe. Yego. Najyaga mbwira sheri mwese wa muganga ndamukumbuye. Ni ukuri watwitayeho, ni ukuri warakoze. Ariko sheri nawe urabona ukuntu yabaye mwiza. Yewe mubonye ndavuga si uyu ni we. Warabyibushye. Yahindutse kabisa. Ibiryo bya hariya, kirima, nta zuba rihari ryinshi cyane. Byumvikana sheri, tuzajye mu mahanga natwe tuzagaruke dusa gutya. Tuzajyayo muganga azatujyana. Ariko tukwakiriza iki? Sha ugira ngo se ubwo mfite n'umwanya munini. Ese mugorogera tutakwakiriye koko? Sha ni ukuri reka mubwire rero. Ubu mfite akazi gashyashya. Shema we nabimubwiye. Rero niyo mpamvu mfite akazi, ahubwo murakoze cyane. Narinje kwishyura ideni ryanyu, ubu ni mwebwe munsigaye mu ideni rero. Ahubwo mureke ngende, ni ukuri. Sibyo? Uzagaruka ryari se? Nzagaruka njyewe se cyangwa ubwo uzaze? Oya, impamvu ni uko ugiye nta kintu ufashe. Oya nta kibazo, ni ukuri. Ndabakunda, ndabishimiye, muri umuryango mwiza. Yego. Rishema nawe asigaye dore ituza ryabaye ituza. Narabyibushye nanjye. Namwe muzabisure. Sibyo? Reka rero ngende nimungeze hanze. Tuzagusura. Ni ukuri. Murakoze. Shema. Yego. Aho uramperekeza se cyangwa usezerere hano? Reka guherekeze. Umugeze hanze. Ariko se mbwira, nari naribagiye kukubwira kukubaza. Nanone ntabwo uri bukunda abakwemukiye. Sha muganga ubu sindambuka pe. Yesu Kristo. Ntabwo Ariko nagerageje. bizaba, Imana niyo nkuru umva. Gaho reka njye, Shema urasigaye se? Oya reka tubaherekeze. Yewe n'isaha iranjyanye rwose. Claudine. Claudina. Umva se? Claudine. Umva kora amasomo mu cyumba ndaje. Yego. Sawa.